None rero ntabwo uratugeza aho tugiye kujya. Nese ko inzu iri hariya ruguru? Igihe wahereye tujyana muri Dore Kigali, ikintu- ngenda irambiwe. Hariya Tuzengurutse amazu yose. Inzu iri hariya ruguru ifite parcelle nini. Komisiyoneri, nanjye ntabwo nzana. Noneho ikintu ngiye kubakorera, mumpe iminota 3 yonyine yonyine. Ugize ngo iki? Ndaba mbagejeje ku nzu, ibikoresho biteretsemo, nta kintu kitarimo. Wahaye iminota 3, nitutiba tutaragerayo urampa amafaranga yanjye. Ntari, reka tugende, ariko icyo mpfa ni uko mwongera tugende. Ariko iyo nzu ifite ahantu hasenyutse ho kuyisana. Ikintu rero nababwira ni uko twajyana n'abayede bagahita bayubaka, ejo mukazayijyamo. Abayede si bangahe? Ni hanini ku buryo bafata igihe se bayihayikura? Ni akantu gato, ni nka kumwe inzu isadukamo kabiri mama. Kadushaka abafundi babiri n'abayede batanu, maze barabikora. Ye, hano ruguru hari rwose, hari kampani y'abayede n'abafundi, barahita babikora. Hey, Jesus Christ. We. Umva, ni ukuri twe umva, turakuvomera, tukakubakira, tuguterera amarangi, tuguha n'umuntu ukuvana hano akakugeza ku Akakubaka ibiro, twagucukura, dore n'imitiyo, twagucukura. Ntabyo Tukakubita imigozi. Cyose mwavugiye gusa ntabwo ndi kumva ibintu muri kumbwira rwose. Umva tubigusobanura, umva tubigusobanura. Ese uriya wa mufundi ari ese sha ntabwo ushaka ibirayi? Noneho reka tukwereke, uyu nguyu ni Ntabwo ndi umuryango. umuyede, ntabwo njye, ntabwo kurya umuryango, ntabwo umuyede. Uracyari Ndi umuyede, wowe ndi umuyede. Ese kuki muba mutambwira? Oya, Kuki umuryakari? Ntabwo Nari nari ubwo ndi wahindutse. Aha noneho boss wacu rero. Ariko njye nakomeje mbitegereza, muzi impamvu nicecekeye natavuye hano? Nta kibanza agira, ikigarura areba. No, arimo arashaka nawe aho ajya guhigira, murimo muraza mumwakaka, murareba yambaye umupira wagira ngo ni umukarani. Ariko wa mugani sha tonto. Ikomereza urugendo. Ikomereza urugendo rwose. Reba silipa yambaye, wabonye silipa yambaye? Izi Reba siko nanjye ipantaro, ntazambara. reba ipantaro. Wagira ngo ni ipasi. Siko nanjye zino nazambara. Yaba baba byo koko, nta kibanza ugira i Kigali sha tonto, ikomereze rwose. Umva rero, N'ubundi twari twayobye. Tutagiye kwitinza cyane, tutagiye kuvuga amagambo menshi ngo natwe hi tonto rwose, dore inzara n'umuhanda. Ugize ngo iki? N'agatelefone. Naho rero agasaza, ndabona n'ubundi ufite amagambo menshi, kambareka. Ese ni umusaza wari umwana wawe? Umunsi mwiza. Ah, ba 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 sha, naho turabamaje ba sha, ubona ubukarani bwiza ntibakugore. Unakarani Imana neza igufashe, kabisa. Imana igufashe n'ubone. Igendere tonto, n'ubundi Amagambo bivuze mbabajwe n'umwuka wanyu mutaye mutari burya. Wese wicaye ugakibona n'icyakuba ku mwoto. Uriya muntu umanutse wagira ngo yikoreye toni y'imifuka ku ntugu. N'ubundi n'abayede barabuze. Hano hari kampani y'abafundi n'abayede. Impamvu siriya yabivuze, bariya ni abasazi baba bamuderanje mu muhanda. Use sha ugira ngo sha ababa muri Sha, igihe twahereye nawe abo ngabo babwiye ko tubonamo akazi. Rata nimwumva, nta mwumva, rata mwerero mbabwire rero, buriya si mureba ziriya nzu zose zo mu mujyi zose mubona, buriya ziriya zose ni njye waziteye amarangi. Si mureba biriya byapa byose mureba hariya, biriya byose ni njye wabiteye amarangi. Si mureba ziriya nzu zose ziba zizamuka zikiri muri carrière yo kubakwa? Ziriya zose ni njye uzitera amarangi, ni nanjye uzazitera amarangi, n'izizubakwa ni njye. Ahubwo undi nagiye kuvuga amagambo menshi, ntabwo mujya mumbona ku byapa nyine ndi gutera amarangi? Ni njye muntu mukeneye. Buriya mwari kuzamuka hano ari njye muri kuza mushaka, ndahari rero, tugende mubwire ukuntu ibintu byesitaye. Aha bimwe navugaga hariya hepfo, tugeze iwabo b'abayede. Abo baki? Abayede. Ugize ngo iki? Urashaka abayede bangahe? Ndashaka akabafundi babiri n'abayede batanu. Hari kampani hano rero, twaje no muri kampani, dore twaje hari n'abayede babiri, abayede bandi turabashaka hano hino. Nta kibazo rwose pe. Ubwo ngubwo sumvisha avugamo abafundi. Wenda nzajya nkora ahandi ntera agasima, ubwo uzajya icyo kikarabe ubukiso kibi cyawe ujye ubizana ari Nta kibazo, nta kibazo. Uzajya unzana agasima ugakuye ahandi ku ipondero, uyu nguyu ntashaka abavuyemo. Wowe ubwo ntabwo Ngiye kunkuramo, niwowe utanga akazi. Nzajya mpinga wa mucanga uri ku irembo, nkuzana akazi murimo muri oya, nako nzajya mushyiramo uyu nguyu mu kidenki, ntunajya bikuzana mu kidenki. None se mwe murahazi? Uzi ko nanjye ngiye kubakisha nahazi, ariko uyu mukomisiyoneri ugiye kuhambwira. None se bivuze ngo mbuze akazi? Erega ntabwo ari ahantu hanini, ni inzu yasedutsemo kabiri, igikuta cy'inyuma kirasakara. Wenyine rero nase ko numva agiye kugura mu matongo. Erega ntabwo ari mu matongo, ni igikuta cy'inyuma cyonyine cyasadutse erega cyonyine. Oya, aho ngo bababwiye yuko n'inzu zatwaye n'amazu tuzubaka. Turangira ahantu hari inzu, twebwe nidushake dukorere 1000 ariko tukibura. Have, ahubwo mwibeshye. Uzi impamvu si icyo gikuta cyaguye? Nuko nta range rya original mwari mufite. Uzi muza gukorerwa n'umuntu nkanjye, njye nigurira irangi nkahita mfite irangi rikora nka sima wowe. Ugize ngo iki? He, neza neza. Numva namwe murimo murivugira ibyanyu, nanjye mfite uburambe bwo kwikorera ikikarani kigwe. Noneho ugira ibyo bikorwa, uzi ko ngiye nkaraga isuka kabiri mu kirere konyine, none ibindi bintu bigahita byigwa. Mwakomeje muravuga mugira ngo wenda njyewe sinize. Ku nyundo yanjye ni kompiyuta cyangwa umugozi wa nova. Erega mushake n'abantu bafite imigozi, hari igikuta kigiye kugwa, mwashiduka murya igikuta kikabagwaho. Ujya kumpa inzu, wambwiye ngo ni inzu ifite amazi, ibintu byiza, pasiparume, none igikuta cyaraguye. Si ko wambwiye ngo ni ukugenda ngo tuyimukiramo n'abayede bajemo? Erega kubaka bijyana no gusenya, ndetse niba ari akantu kabomotse nako igikuta cyaguye, ubwo hari ikindi cyagiyeho. Eee, harya wambwiye ko iyo nzu ari angahe ubundi ko natanayibuka? Ni 10,000. Erega ni ibintu 10,000, 15,000, ariko kuyisanisha ni 5,000,000. Muraduhemba ngo erega n'abafundi twaruriye nako twarabuze. Kuriribwa n'inyendo 15,000 byonyine. None se 15,000 byo wajya mu nzira ukabitura? Ariko kuko ni umukire yaduha na miliyoni. Nakubwiye ko tujya tuza kugura ino nzu, nakubwiye ngo 500,000, none hatangiye kuzanamo ibya miliyoni. Miliyoni ijemo ute? Nakubwiye ngo ni igikuta cy'inyuma cyasadutse, icyo cyonyine cyasadutse ni 5,000,000, sizo bari gukoresha. Nuko nananiranywe ko nigendera wese twashobokana, nzashaka undi mukomisiyoneri rwose. We ndabona nazi ibyawe. Ese boss, mutivumbuye, nta kuntu icyo gikuta cyaguye, nta kuntu nagisanga hasi nkagitera irange, ibintu kigacya kigacya? Oya, uyu mukomisiyoneri turananiranye, reka reka nigendera. Ariko bambwiye ko nawe kuba ufite nanakurangira chambrette nimba uyanze. Oya, we nta kintu ushobora kumbwira ngo nyemere. Yo, byibuze muzagaruke. Ubwo rero muve mwabahede mwe n'abafundi. Twumve Mve iki se? Tubuze ibiri. Mve mbabwire ikintu cyunguka. Nta kuntu twaba twataye umwuka wacu turimo turafata bano bantu, tubabwira ibintu byiza byacu dukora twamamaza, barangiza banaducika. Mureke uyu mukomisiyoneri usigaye hano tugenda twubaka iwe shaka. Nari nashonje, twagiye. Turahubaka ku ngufu kandi aratwishyura. Mfasha, tujya kubaka. Gende. Turanagutwara we. Ubu tugiye kujya dutwe wa muyadari he? Mwikorere, mwikorere. Mwicaze mu gihe. Ubu turagenda mwikorere. Ibyo. Njye ntabwo ntuye i Kigali, njye nta n'iwanjye ngi. Uramaze Iwanjye ni mu turakucyana. Aya majyepfo. tujya gutera irangi. Uramaze turakucyana. Ubwo rero niba tudafite aho kubaka n'aho gutera amarangi, ubwo turajya mu muryango w'iwabo, buriya bo bafite Cyangwa- Cyane cyane kwa nyina. Cyangwa Kwa tumutere amenyo, tumutere n'irange mu mutwe. Ntari binamutera irangi namwe umuyada twagiye sha.